Mudugudu we, mwiriwe mudugu. Mwiriwe mudugu. Mudugudu we. Wewe neza. Kadugudanwa amacumu gacana intebe zo mu nzu. Urabona igihe wahereye unyabiza. Mudugu, ngo nkwabiza? Ubwo ndi inka ndakamwa, naba nanjye ndakamwa. Nese basi wewe uringagiye ukamwa amadovize? Mavenge rero, ntuntuke. Wagiye umenya ko ndi umuyobozi ukaba umuyoborwa. Ngo uri umuyobozi, ariko umenye yuko utamfite. Uyu mudugudu wandorereza intwari, ntabwo wowe wawushobora, never. Ntagufite? Utamfite, kuko wowe mu mutwe uri tête vide. Mavenge rero, mbabarire ntuntuke udatuma ngiye mu mutwe biba nabi. Iyi. Ho nabi, mudugu, n'ubundi ndiho nabi, ntawe waba umvanye nta naho waba unjyanye. Ubwo nyine reka nigendere, kandi nigendere nyine. Ubwo nyine ibitekerezo byanjye ubonye nta kintu bimaze. Umva ariko ntukagende nk'abana. Numva iki? Nikiniraga. Garuka, garuka ariko, ngwino, ni karibu. Ni karibu, ngwino ngo agatebe wicare. Urabizi ko ibitekerezo byanjye ari ingenzi muri uyu mudugudu. Ndabizi, ndabizi rwose. Reka nkuzanira agatebe. Ngo twicare, ntakicarira inshira cyangwa insharwatsi. Mwiriwe abahano. Ba ni akazi kari ngiye ugize uyu mudugudu. Mwiriwe. Mwiriwe neza, mwiriwe neza. Mwiriwe. Yego. Mudugudu se arahari? Ngo? Mudugudu arahari? Ahubwo se witwa nde, uragenzwa nde? Nitwa Anje, ndashaka mudugudu. Ikizungerezi gisa na bikira Mariya ngo kirashaka mudugudu, uramushakira iki? Nari nje kumureba mu ndangire, hari ibyo nje kumubwira. Ngo ikizungerezi, ikizungerezi se bihuriye he n'ikibazo nje kubwira mudugudu? Gasekera ibote cyangwa usekera ingurube, ngewe uranse. Agatangaza, ndaguseka se? Ubwo ngo washaka uze gutanga ya ruswa njya numva. Irihe? Ubu hari ruswa ndebana sinje gutya? Ruswa y'igitsina. Urayishaka se nyiguhe? Wow. Twaye. Aha, wa muhungu uri agatangaza. Ndetse- Cyakora nagenze ndabona ngo ruswa y'iki? Ahubwo marira watse iminwa isize amabara yagize nka yanzu yo kwa padiri kuje. Aha, ibyo ni ibyawe. Nizere ko ntagutindiye, nari ndimo kwitaba telefone mu gikari. Ndabona wabonye n'umubikira. Mudugu, wiriwe. Mwiriwe neza. Yego. Ni karibu. Ariko se ko ndeba mwarakaye, ninde wabarakajira? Nimwicare. Murakoze. Ewe zaba ndo. None se muko uragenzwa n'iki? Hahirwa ubaza. Nese iyo ihene yarinze ibishake, ikibishaka urakiyobora? Akora nkuyame wa mugabo we, ariko uyu mugabo ni gatiki. Gatiki? Ndakwiyamye wa mugabo we, ntunsuzugure. Ndagati kabisi katetswe n'Imana, wewe ntabwo wankura kuri iyi si. Aha, umenya ahubwo uri n'umusazi, ntabwo ari gusa. Yampaye nka rero, uru rubanza ndaruca ntera. Niko muko rata, nyibwirira kufasha iki? Nta kindi cyo kumufasha. Amatsiko ni ukuvuga ko washyushye, urimo urashaka washyuye kugira ngo mutwike umukongore sida spéciale twarabamenye aci. Ariko mudugudu rero nje gusaba serivisi, ariko umbabarire, ikintu cya mbere ujye ubanza wirukana abasazi mu rugo rwawe. Uzaduha serivisi ute ubana n'abasazi? Ariko mavenge, Yirukana ntushobora abasazi mu rugo rwawe, ubundi tukugane tuguhe ibibazo byacu. Natuje. Mbabarira rwose uceceke, umuturage ampa ikibazo. Yagiye se ahubwo? Oya. Mu kanya arakubita n'abaturage. Oya, mwihorere, mwihorere, ahubwo mbwira. Mudugudu rero, ikibazo cyanjye, urabizi ko naje inaha nimutse, nageze inaha mfite umwana umwe. Noneho mpura n'umugabo aranshuka, antera indi nda, mbyara undi mwana wa kabiri. None se mudugudu, ko numva ngo iyo umuntu agize abana batatu, abyaye abana batatu, leta imuha inka, kandi nanjye nkaba mfite abana babiri kandi basa naho bangana, wamfashije ukamvuganira muri leta, nanjye bakampa inka nkabasha kurera abo bana? Cyampaye inka rero. None se uragira ngo ngiye mudugudu abo bana mbafate mbarere? Mudugudu rero, ntabwo ngira ngo nzane abo bana ubarere, ariko nyine nk'umuyobozi ndagira ngo umfashe mu kibazo cyanjye, umvuganire mu zindi nzego, leta ibe yamfasha. Ntabwo ngira ngo ubanderere. Umva mukuru, uzi ikintu ukwiye kandi wahawe? Wahawe n'abana n'abapapa n'abamama n'abasaza n'abakecuru na bamwe mu ngano. Uzi ikintu ukwiye kandi wahawe? Ukwiye urw'amenyo. Umva rero wa mukobwa we, muri aka kanya mfite ibibazo byinshi by'abaturage bitanyoroheye. Rero nawe unyorohereje wataha ukazagaruka, ikibazo cyawe tukagisubizamo rwose, si byose? Ahubwo se yicaye amara iki? Haguruka ugende, haguruka sha, nta muntu ushaka inyama zigenza. Cyangwa se umbwire umwana umwe mugure tujye mu biciro. Se ufite gahunda? Ariko se ubundi mudugu, ko ndeba uyu mugabo asa nka wa mwana wanjye mutoya? Iki? Uyu mugabo ndabona arasa na wa mwana wanjye mutoya. Cyo sigaho sha, usambira ahandi. Ntabwo nashoboye inda yanjye ngo nshobore n'iyo umwana ntazi aho yavutse.